ni The Voice TV mukomeje gukurikirana wowe nimbutari wakora subscribe kora subscribe wundi uje gukomeza kugeza wa makuru uko tugiye tuyashiraho mu kagari ka Rudasha mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo haravugwa impfu z'urukurikirane z'abantu bapfa mu buryo budasobanutse bikaba bivugwa ko bashobora kuba barimo kuzira uburozi abatuye muri ako gace rero bavuga ko mu byumweru bibiri gusa ngo hari hamaze gupfa abantu barindwi barimo abasore batanu umukobwa umwe n'umugore umwe izo mpfu bavuga ko zidasobanutse ngo zirimo kwibasira urubyiruko cyane cyane rw'abasore aba baturage bavuga ko hari umukobwa ushobora kuba byihisha inyuma kuko ngo uwanze gukundana nawe wese ngahita muroga akamwica Kimonyo Marte utuye mu mudugudu wa Kinyaga mu kagari ka Rudasha avuga ko umuhungu we w'imyaka 26 nawe aherutse kwitaba Imana nyuma yuko uwo mukobwa amubwiye ko umuhungu we yamwanze abatuye muri ako gace bavuga ko uwo mukobwa akomeje kwibasira urubyiruko rw'abasore ngo yakoze urutonde rw'abasore bagera ku 10 ngo azahitana muri ubwo buryo ni ibintu urubyiruko ruvuga ko rwatewe ubwoba nabyo kuko harimo n'abatagisohoka mu mazu yabo birirwa bikingiranye Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ndera Kayihura Felix yatangarije TV na Radio 1 dukesha inkuru kayo makuru nawe yamugezeho ndetse ngo afatanyije n'inzego zishinzwe umutekano barimo kureba uko babikurikirana ngayo nguko rero uwo icyo usabwa no gukora subscribe niba utari wakora subscribe ubundi ugakora share unatera comment utubwira ibyo twakongeramo cyangwa ibyo twagabanya mu nkuru tubagezaho